hari ugukorera Imana ukoreshwa n'Imana, woherejwe n'Imana, kuko ibikuzuye mu mutima nibyo bisesekara. Iyo umuntu ari uw'Imana, Imana ikuyobora icyo ukora, niho utangira kugira neza, niho wumva wikoreye imitwaro y'abandi, niho wumva ubabariye abandi, niho n'uwo muka w'Imana kuyobora icyo ukwiye gukora. Nyuma yo kubona urukundo rw'Imana, kubera ko uzaba ukunze mugenzi wawe nk'uko wikunda, hazagwa amahoro. Aya mahoro naza bitembe neza. Noneho nihagira icyo ushaka gusaba Imana, ugomba kugisaba mu rukundo, ariko nibidakunda uyitakire, ariko si uyinube cyangwa ngo witotombe cyangwa uvuge nabi, kubera ko Imana itakoze iki, itaguhaye icyo wasabye. Yesu ashimwe. Inshuti za Alpha Foundation Ministry, tongeye kubasuhuza, tongeye kubifuriza icyumweru cyiza. Uyu munsi ni itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 2020. Turashima Imana yabanye natwe, turashima kandi ko mukomeza kudushyigikira, mutugezaho ibitekerezo bizima, mudusengera. Ndashima cyane kandi umuryango wanjye dukomeze gukorana umurimo. Alpha Foundation Ministry, it's a ministry for family. It's a family ministry. So burya buri muryango wose ufite umuhamagaro. So natwe rero dufite umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa, umuhamagaro wo kugeza abantu ho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ubutumwa bukiza. Turashimira Imana yabanye natwe. Reka mbere na mbere tubanze dusenge. Sawa madamu wanjye Pastor Viviana senge, hanyuma ashyire mu maboko ikiganiro tugiye gukora n'ibyo turi buvuge hano byose. Kaduce bugufi dusenge. Mwami turagushima, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ukwezi kwiza ko guhembwa, ko kubona ubwiza bwawe, ku cyubahiro cyawe. Tugushimiye Mwami umunsi wo ku cyumweru mwiza waduhaye. Ijambo ryawe riravuga ngo uyu ni umunsi mwiza Imana yashyiriyeho nkwiye kwishimiraho. Ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi wo kugushimira, ni umunsi tugihumeka, ni umunsi tubona intsinzi yawe. Tweretse uyu mwanya ubane natwe, tuganirize, dukoreshe nk'ibikoresho byawe, uduhite utunyuremo Mwami, uvugisha ubwoko bwawe. Abakurikira abarwayi bakire, abananiwe baremerewe baruhurwe, abarushe abacitse intege bongererweho imbaraga, kugira ngo Mwami ijambo ryawe n'ubutumwa bwiza bukere hose, ndetse n'abatarakumenya bakorweho, abihebye, abari mu bintu bitagenda cyangwa mu bintu byinshi bibaboshwe babohoke kubw'ijambo ryawe. Urakoze kuri bubane natwe mu izina ryawe. Amen. Amen. Amen, amen. Reka nayo nabanza basuhuze. Mwiriwe neza Alpha Foundation Ministry. Nkaba nitwa Ganzayan. Benshi mwari munzi kuri icyo kiganiro, ariko nkaba nanone mbibwiye. Reka rero dutangire ikiganiro cyacu. Urakoze cyane Yan. Ikiganiro cyacu uyu munsi kiragaruka byo twagiye tuganiraho muri iki cyumweru. Imana yacu yabanye natwe, tugenda tuganira ku munsi habari ijambo twohereza abantu buri munsi ry'umugati w'ubuzima, kuko ni ryo jambo, ni umugati nyawo ukwiriye kugira ngo umuntu ashobore kuba muri ubu buzima bwo mu isi. Umuntu ntabwo atungwa n'ibiryo gusa nk'uko Yesu yavuze, ahubwo atungwa n'ijambo rivuye mu kanwa k'Uwiteka. Haba hari ijambo rero ryagiye risohoka buri munsi, noneho ku cyumweru tukayihuza kugira ngo noneho turebe icyo Imana ashaka kutubwira muri iki cyumweru cyose, ndetse dufate n'ingamba n'ibyemezo byo gushobora kurishyira mu bikorwa. Imana rero idufashe muri aka kanya tugiye kuganira. Navuga yuko nubwo ijambo ryaje buri munsi, ariko twarishyiramo mu bice bibiri. Igice cya mbere turi buvugeho gato, hama tukaganiraho, hama n'igice cya kabiri nanone hama tukaza no gusoza. Imana rero idufashe mu byo tugiye kuganira. Tegura umutima wawe kugira ngo wumve icyo Imana ashaka kuganiriza, ntumve ko ari igihe urimo kuvuga, ahubwo utege ugutwi Imana, hanyuma wumve ikikubwira muri uyu munsi. Turahera muri Yesaya igice cya mbere mu wa 16 kugeza ku wa 20, ngo nimwiyuhagire mwiboneze
mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi, mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganure abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. 18 ngo nimuze tujye inama. Niko Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana hano riraduhugurira guhindukirira Uwiteka. Maze iminsi tubyigishaho, ariko ijambo ry'Imana rihora ririshya. Guhindukirira Uwiteka no kuvuga ngo tugomba gusuzuma inzira twagenderagamo, tukareba koko niba izo nzira zihesha Imana icyubahiro. Zaba zidahesha Imana icyubahiro tugahindukira. Imana yacu ihora iteka yiteguye kutwakira. Nikiri ijambo ry'Imana rivuga. Yiteguye kutubabarira igihe twacitse intege, igihe twateshutse cyangwa tutakoze ibikwiriye. Kuko Imana yacu ni Imana y'imbabazi, imbabazi zayo zitungukira buri gitondo. N'uyu munsi rero Imana irimo kukubwira ngo isuzume, urebe kuko niba uhagaze neza mu nzira y'Imana. Niba udahagaze mu nzira y'Imana, hindukira kuko Imana yiteguye kukubabarira. Niyo mpamvu bivuze ngo nimwiyuhagire, mwiboneze, mukureho ibyaha mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi. Amen. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ijisho ry'Uwiteka rigenda rireba hirya no hino ku isi, rireba ibikorwa by'abana b'abantu. Nta na kimwe dukora kiba cyihishe imbere y'Imana. Niyo wagikora handi mu cyumba cyawe ntawe ukureba, ariko Imana yibikureba. Imana idufashe. Yavuga rero ngo kura mu mirimo yawe. Hari imirimo yawe ibyaha, hari imirimo yawe ibitari byo ukwiriye kugira ngo utandukanye nabyo, ngo hanyuma wiyuhagire. Tuyuhagizwa n'iki? Tuwagizwa n'amaraso ya Yesu, kuko niyo atubabarira ibyaha byacu. Hanyuma tukezwa n'iki? N'ijambo ry'Imana twumva buri munsi. Ngwino maraso ya Yesu urahinduka mushya. Amen. Ngo mwike gukora neza, murike gukora nabi, twige gukora neza. Hari uruhare ufite iyo umaze guhindukira. Nukuvuga wagendaga muri urugendo, ugendera muri sansa, ariko none urahindukira. Mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganura abarengana, mbese wite kuri babandi barengana, babandi bacishijwe bugufi, imfubyi, abapfakazi, bari abantu Imana ibitaho cyane. Niyo mpamvu yongereka twibutsa ngo natwe tubiteho. Abadafite icyo barya, ese ubafasha iki? Imana yacu dufashe. None ko ni muze tujye inama. Imana ishaka kujya inama n'umuntu, kuko Imana irema umuntu, yamuremye mu ishusho ryayo kandi imuremye imukunda, yishimiye ko bagirana ubusabane. Icyaha nicyo cyaje kidukura mu busabane n'Imana. Imana rero iteka iba ishaka iteka kugira ngo umuntu mugarure mu busabane nayo. Niyo mpamvu ngo nk'uko Imana yakunze abantu bose bo mu isi, yohereza umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iryo jambo ni iry'ukuri kandi ryo kwizera. Amen. Niyo mpamvu ngo ngwino tujye inama. Nubwo ibyaha byawe byaba bikomeye gute, hari abantu baba bafite ibyaha akakumva yuko agarutse n'Imana itamwakira. Ndashaka kubwira uyu munsi ngo Imana irakwakira ukuri. Hindukira Uwiteka kuko Imana igufitiye umugambi mwiza. Amen. Ngo niyo byaba bitukura gute, niyo byaba bimeze gute, wizabihindura ikugira umwere imbere y'Imana. Iyo tuje tukemera igitubwiye, tukemera Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu, ibyaha byacu byose birababarirwa. Duhinduka bera imbere y'Imana. Imana yacu icyubahiro. Ngo nimwemera mukumvira, ni ibintu bibiri. Hari ukuba wakwemerera ijambo turimo kukubwira ariko nturyumvire. Niwemera ukumvira ngo uzarya ibiryo byo mu gihugu, mbese uzabona imigisha yose Imana yagusezeranije, uzagendera mu masezerano y'Imana yose. Niwemera ubu ngubu hanyuma ukanumvira. Kumvira ni ibintu bigomba guhoraho buri munsi buri munsi. Ushobora kuba waremeye ijambo ry'Imana kuko kwiri ari ijambo ry'Imana, ariko utarishyira mu bikorwa, ni ukuvuga ntabwo uryumvira. Niwemera ukumvira uzabona imigisha yawe yose uko yateganirije. Ariko Imana yacu ni mucamanza. Iravuga ariko ngo nutemera nanone dore igihano imbere yayo, imbere y'umuntu Imana yashyizeho ibintu bibiri. Yavuze ngo dore ishyize imbere yawe inzira y'ubugingo,
ariko hari n'indi nzira y'urupfu. Niwemera ukagendera mu nzira nziza nguhaye, uzagira ubugingo buhoraho. Ariko niba utabyemeye, kuko ntabwo Imana idufata nka robot, ifata umuntu uko yamuhaye ubwenge bwo guhitamo. Ubuzima bwawe ufite ubu ngubu ni ibyemezo, bukozwe n'ibyemezo wagiye ufata mu buzima bwawe buri munsi. N'uyu munsi icyemezo wafata cyahindura ubuzima bwawe, ndetse si n'ubwawe gusa, n'abazagukomokaho bose. Imana yacu yabwa icyubahiro. Iki ni cyo Imana irimo kutubwira, ni cyo Imana irimo kuvuga no muri Yesaya 55. Mbanze hajyanire rimwe, hanyuma n'abandi baze kugira icyo babivugaho, kuko Imana iteka irimo kuvuga kumvira. Nitwemera ibyo itubwira, turahabwa imigisha yacu. Kandi buri muntu wese aba akeneye imigisha y'Imana kuko yamuteganirije. N'Imana irababara cyane iyo ibona ko ibyo yaguteganirije udashobora kubigenderamo kubera yuko utumviye. Muri Yesaya 55 umurongo wa mbere yavuze ngo mwebwe abafite inyota, nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Niki gituma mutunga ifeza mukagura ibitari ibyo kurya nyakuri? Ngo ariko niki gituma mukorera ibidahaza? Ngo mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Haleluya. Nimuze n'abadafite mwese, muze mugure, muze mwakira agakiza ku buntu. Ahangaha mbese nicyo ijambo ry'Imana rishaka kuvuga. Agakiza twahawe n'ubu, ntacyo tugomba kwishyura kugira ngo twakire agakiza twahawe, kugira ngo twakire Yesu umutima wacu. Aravuga ngo dore ndakomanga ku mutima wawe, n'ufungura ndinjira. Nta agakiza twahawe ku buntu. Iyo rero udafite agakiza k'Imana, ushobora gukora ariko ugasanga iteka ibintu byawe byose birahomba, birangirika, kubera ko nta burinzi bifite. Urarya ariko ntuhaga, wiruka ukaruha ariko ntacyo bikumarira. Ariko Imana yavuga ngo kuki mugira umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibihaza, mubone kwishimira umubyibuho wanyu. Hari abantu benshi cyane babyibushye ariko barwaye diabete kubera yuko bararya ariko hakazamo indwara. Ufite ibintu byose ariko uzuyemo indwara. Ufite ibintu byose ariko ntushobora no gusinzira, uruhangayitse kuko nta mahoro y'Imana ufite. Ariko umunsi Imana yashaka guhindura ubuzima bwawe, umaze gusobanukirwa ko n'ibyo bintu byose ufite ari Imana yabiguhaye, niho amahoro yawe atangirira. Imana yacu yabwa icyubahiro. Nimuze rero, Imana yavuze ngo nimuze, uko byaba bimeze kose ngwino. Reka gutinya kuza ku Mana kubibaza ko hari ikigushi, hari icyo yiteguye kuguhana. Oya, ahubwo Imana yiteguye kugirira imbabazi. Imana ihabwa icyubahiro. Ngo hanyuma rero tugire uwo umwete wo gushaka Imana koko. Imana avuga ngo nimuze, ubwa mbere ati muze tujye inama, hanyuma ngo mugire umwete. Niwemera ukumvira, uzahabwa imigisha yawe. Imana ihabwa umugisha. Reka twumve abandi nacyo babivugaho. Pastor Viviane akomereze aho ngaho. Ijambo ry'Imana riri clear. Hari abantu Imana ikurikirana, ni imfubyi, abapfakazi, n'abantu bari mu mahanga, abantu bari mu gihugu kitari cyabo. Uyu munsi Imana idusaba kubibuka, barababaye, hari abo umuntu abazi. Nubwo Imana itubwira imfubyi n'abapfakazi, hari abadakora, hari abo mu miryango, ndetse ntufasha gusa buzi gusa. Umuntu w'Imana Yesu ikintu yaje gushaka, yaje kuduha agakiza, ariko yafashije abababaye, abari mu bihe bitoroshe, abari muri prison, abari mu bitaro. Bigaragaza rwa rukundo rw'Imana. Ariko handi Imana ikavuga ngo muze mungarukire, muze twikebure, tugarure inzira zacu. Bivuga ngo muri ibi bihe bya nyuma, ikintu cya mbere ijambo ry'Imana rivuga ngo ibikorwa bijyana, imirimo ijyana no kwizera. Twizeye Imana gusa umuntu akicara nta mirimo myiza ikurikira, ntacyo byaba bimaze. Ariko nyuma yo kwakira Yesu, nyuma yo kwireba, nyuma yo kwisuzuma, nyuma y'umutima ukeye, nyuma yo guhora umuntu yiyeza yitunganya, hakurikirwa imirimo myiza. Niho iyo mirimo igira imbaraga, niho iyo mirimo ikora. Kujya gusengera abantu cyangwa ukajya gufasha abantu iwawe ibintu bitagenda, ntacyo biba bimaze. Kujya gusura abarwayi, umutima wawe udatunganye n'Imana. Ushobora gukorera n'Imana ariko wikoresha. Hari ugukorera Imana ukoreshwa n'Imana, woherejwe n'Imana.
kuko ibikuzuye mu mutima nibyo bisesekara. Iyo umuntu ari uw'Imana, Imana ikuyobora icyo ukora, niho utangira kugira ineza, niho wumva wikoreye imitwaro y'abandi, niho wumva ubabariye abandi, niho n'uwo mwuka w'Imana kuyobora icyo ukwiye gukora. Muri mirimo myiza yose rero hari imfubyi, hari abapfakazi, hari abananiwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uko iminsi ikomeza kuba mibi, ngo abe ariko mukoranirana imitwaro, musengeranirana. Ni igihe rero cyo kwireba, ugahagarara neza, ukaba igikoresho kizima, ukiyunga n'Imana. Ijambo ry'Imana ngo muze twimwicare, mungarukire, ndabagarukira. Twe dutera intambwe imwe, Imana igatera izindi ntambwe nyinshi. Hari uruhare rwacu rwa buri munsi, hari ukwisuzuma, hari ukwitunganya. Ijambo ry'Imana ngo muhore mwiyeza. Bivuga ngo turi mu isi yanduye, Satani n'umwanzi wacu, umubiri uraturwanya, ibitekerezo byacu, ariko hari uruhare rwacu. Hari imbaraga Imana yadushizemo ziva kuri yo, kuko iba muri twe. Haleluya. Ikorera muri twe, n'uhoraho iteka ryose, kandi atwuzuyemo, atubamo. Biba bishaka rero ko umuntu ahora ari maso, kandi atega amatwi icyo Imana imuyobora gukora icyiza. Muvuge ko hari n'irindi jambo ritubwira ngo hari imirimo myiza yateganijwe, yaremwe kugira ngo nyikore. Bivuga ngo iyo ntitunganije, iyo ntahagaze neza, iyo ndi mu ntege nke, hari ibipfa, hari ibihagarara, hari ibidatunganya, hari ibyo ntakemura mu kazi, mu nshuti, mu bonyobora, mu kampani, mu entreprise ntoya, mu rugo, mu muryango. Uri umugisha aho uri, bivanye nuko nawe uhagaze. Muri aya majambo yose pastor yatwigishije, icyo nkuramo nuko Imana twamenye muri twe nk'ababyeyi, nk'abamama, nk'abantu bazi Imana, ibanza ikatwuzura, ikaduhindura, ikaduhagarika, hanyuma ibiturimo ikabyohereza mu bandi. Amen. Noneho tugafasha abadashoboye, tugafasha abicaye, tugafasha abaguye, tugafasha abananiwe, tugafasha abapfakazi, imfubyi. Ushobora guha umuntu icyo kurya cyangwa icyo ari ku mutima we utarakomera, ariko nta kintu cyiza nko gusengera umuntu ukanamufasha no mu buryo bugaragara, ariko nawe utiyibagiye ko hari abantu bajya agahemukira Imana cyangwa akaba ari mu ntege nke, ariko akumva ati nzagenda afasha abakene, cyangwa yewe ndi umuntu mwiza. Ntabwo bihagije. Bivuga ngo ukwizera kujyana n'ibikorwa, n'ibikorwa bijyana no kwizera. Bivuga ngo bikwiye guhora twitunganya, duhagarara, hanyuma tukayoborwa n'Imana uko tuyikorera. Ibintu by'Imana si umuhango, ibintu by'Imana si idini, ibintu by'Imana si kuvuga ngo twe turafasha gutya gusa, ariko ibintu by'Imana nubwo bumana twuzuramo, hanyuma ikatuyobora mu byiza, duha abandi bananiwe, duha abandi bagiye kwiyahura, duha abandi baboshwe n'ibiyobyabwenge, duha abandi baboshwe no kwikinisha no kugwa, duha abandi badafite amahoro. Hari abantu muganira ukabona umuntu yarihebye, cyangwa uko umuntu aguma avuga kugira ati ikimfasha, kimpumuriza n'inzoga. Ubuzima bwacu rero dufite Imana, iyo muganire n'umuntu cyangwa kuzi, biramufasha, akumva ko hari umutuzo, akumva ko hari amahoro, umuntu atarinje gufata ibiyobyabwenge cyangwa ibisindisha. So twuzure ubumana, twiyunge n'Imana, tugarukire n'Imana, kugira ngo tugarure n'abandi, babandi bazimiye, babandi bataramenya Imana, yewe ndetse n'abayizi barushirizeho. Kujya mu rusengero siko kumenya Imana, gufasha muri iyi mirimo twavuze, ariko ni Imana kukuzura, nawe kuzuza abandi. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Reka nanjye ngira icyo mvugaho kuri iri jambo bavuzeho. Urebye muri makeya, nimba ushaka kugira ngo uhinduke mu mikorere yawe mibi, cyangwa ugendere mu nzira z'Imana, ugomba kugarukira Imana. Ibyaha byawe byose bizakora iki? Bizababarirwa. Kandi njya mbona abantu benshi, cyangwa kuri iyi sara abantu benshi ukabona bakomeye mu mubiri, barabyibushye mu mubiri, ariko mu mwuka badakomeye cyangwa batabyibushye. Ni ukuvuga ko nk'uko dukomeye cyangwa tubyibushye mu mubiri, tugomba gukora iki? Tugomba gukora ibyo ngibyo mu mwuka. Ikindi ni uko tugomba gufasha abakeneye ubufasha, kandi ibyo byose nitubikora, Imana izatuyobora mu gufasha abandi. Murakoze. Amen. Kandi nkaba mbafitiye ikibazo.
wavuze ko Imana ibabarira ibyaha byawe byose. Ko se njya numva ngo hari icyaha cyo gutuka cyangwa kuvuga nabi Umwuka Wera kitababarirwa. Ese nimba ari byo wagira icyo kivugaho? nibyo ku ijambo ry'Imana n'uba na Yesu wanabivuze avuga ati mugomba kwitondera ibyaha mukora, ibyo muvuga byose, kuko ushobora gucumura ku Mana kuri ibyo arikorera, n'ucumura ku Mwuka Wera ni icyaha kitazababarirwa. Kubera iki? Kuko nta kindi gihe cy'ubuntu kizabaho ngo haruza kugucungura. Ubu ni igihe cy'Umwuka Wera arimo gukorana natwe. Ariko rero wabimenya gute icyaha cy'Umwuka Wera? Muri makeya wakimenya gute ko ari iki, kugira ngo umenye no kukirinda n'iki byose. Ikintu cyose ubona ko ari icy'Imana, ariko we ubizi neza ko ari icy'Imana, ugatangira kugipinga, ugatangira kugisebya kandi uzi yuko ari Imana yabikoze, icyo gihe kiba urimo gucumura ku Mwuka Wera. Kuko ubu ngubu Umwuka Wera urimo gukorana n'itorero ry'Imana, akoresha Imana imbaraga. Hari abasengerwa bagakira, ariko ukajya aho ngaho kandi uzi yuko ari ibyo abantu bakiza, ugatangira kujya kubisebya. Icyo gihe rero hari icyaha ushobora kuzakora ntigishobore kuba cyababarirwa, kubera yuko wabikoze ubizi kandi uzi neza ko ari imbaraga z'Imana. Ikintu cyose ukoze ukerensa imbaraga z'Imana kandi uzi yuko ari imbaraga z'Imana, ubizi neza, icyo gihe gishobora kuviramo icyaha kibi. Ariko Imana yacu ni nyembabazi, niyibizi uko nguko niko babisobanura. Ariko rero Imana ihora yiteguye kutubabarira iteka iyo tuyicumureho. Gusa tugomba kwirinda kujya iteka kupfa kuvuga ibintu tudasobanura niba utabyumva neza, aho kugira ngo utangire gusebya ibintu uvuga hariya n'imbaraga za Satani cyangwa n'imbaraga uko babonaga Yesu arimo gukora ibitangaza, bavuga ngo akoreshwa na Satani kandi bazi neza ko ari Imana irimo kumukoresha. Ibyo rero ni ibyaha bimwe bidashobora kuba byababarirwa. Ariko Imana yacu iravuga ngo nimuze tujye inama, ibyaha byanyu uko byaba bimeze kose nshobora kubibabarira, kuko ni Imana y'imbabazi. Reka rero kumva ko wakwishinja ko hari icyaha warakoze kitababarirwa, wowe jya imbere y'Imana uyisabe, Imana irakubabarira. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kuko iravuga ngo niwemera ukeza imbere y'Imana ugahindukira Uwiteka, Imana irakubabarira, yiteguye kutubabarira. So numva ko iki nicyo gice cya mbere twari twatangiriyeho, gisaba buri muntu wese, gisaba twese kugira ngo twisuzume, tugaruke mu nzira Imana idushakamo. Ubu ngubu ni igihe Imana irimo gukorana na buri muntu wese, waba umukuru, waba umwana, waba umukozi w'Imana, waba utari umukozi w'Imana. Ni igihe cyo kwisuzuma kugira ngo turebe koko turi mu nzira ibereye, turi mu nzira ihesha Imana icyubahiro, ngo kugira ngo dushobore no kunezererwa ibyishimo by'agakiza kacu. Dawudi niwe yavuze ngo Mana, ngo ndemamo umutima wundi, umutima mwiza, umutima mushya, kugira ngo nshobore kunezererwa agakiza kanjye, nshobore kugendera ko mu nzira zawe zigukwiriye, ziguhesha icyubahiro. Amen. Igice cya kabiri rero hari icyo bashaka kuvuga kindi. None kagita kivugaho ko gutuka Umwuka w'Imana ni uguhakana imbaraga z'Imana zirimo zirakora. Kuko Imana nubwo itagaragara mu bifatika, ariko imbaraga z'Imana zikora mu bantu bayo, bitangaza bibaho. Gutuka Umwuka w'Imana rero ni ukutamwemera kandi ugatuma n'abandi batamwemera, ukamuhakana ko akora, cyangwa ugaca intege cyangwa ugahakanira cyangwa ukarwanya ibyo arimo arakora mu bantu, ububyutse, abakizwa. Mbega ni ukurwanya ubushake bw'Imana cyangwa guhakana Imana kwiriho, kuyangira, kuganza gutegeka, ndetse no kurwanya abayikorera muri make. Amen. Iki cya kabiri, icya mbere urabona ko tuba turimo kuvuga ukuntu Imana irimo guhamagara abantu bose, nta nubwo ari ubwoko bwayo gusa, abantu bose ni mu ngarukire kuko ndabakunda, ni mu ngarukire kuko ni igihe wabaremye, ni kwa kundi nyine ko ari umuremyi wawe arakwifuza kugira ngo ugaruke. Inyungu tugiye, iki cya kabiri rero kiragaragaza inyungu zo kugarukira Imana. Turasoma ahantu habiri mu Baroma no mu Bafilipi, avuga ngo Maroma 5 ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Icyo ni ikintu cya mbere, dufite amahoro kubw'umwami wacu Yesu Kristo, wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira
ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yose yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Amen. Iyo tugarukiye Imana tuba tutangiye gusobanukirwa urukundo rw'Imana, tukemera kuko ngo Imana yaradukunze, reka tureke tuyobore. Amen. Ariko ikintu cya mbere ugira ngo nuko ufite amahoro ku Mana. Kubera iki? Kuko watsindishirijwe. Nuvuga ngo iyo wakiriye ugarukiye Uwiteka, ukakira Yesu nk'umucunguzi wawe, uratsindishirizwa. Nuvuga ngo ibyaha byawe byose birababarirwa, byose Imana ngo iranabyibagirwa. Amen. Wose wakuba ikinabyibuka, ariko Imana yarabikubabariye kuba warakiriye umwami Yesu nk'umucunguzi wawe. Amen. Dufite amahoro ku Mana, ariko ngo twaboneye mu mwami wacu Yesu Kristo. Wowe wadushyikirije ubu buntu ngo duhagazeho. Ni ubuntu bw'Imana butumye twicaye hano, ni ubuntu bw'Imana butuma dukorera Imana, ni ubuntu bw'Imana butuma dushima. Ariko ngo si ibyo gusa, no kugira ngo dushobore kwishimira ibyiringiro. Muri ubwo buntu bw'Imana tuba twishingiye ibyiringiro, twishimira ibyiringiro bidutegere dufite muri Kristo. Ngo Kristo muri jewe ni ibyiringiro bizima, the hope of glory, ibyiringiro byo gushyirwa hejuru. Ariko kubera iki? Ko tuzabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Kuba ufite ibyo byiringiro kuzabona ubwiza bw'Imana, nicyo kintu kinagukurura cyane, ko wasobanukiwe kuri umwana w'Imana. Ariko si ibyo gusa, hari ubwiza buri imbere, ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi. Ngo ariko noneho ntabwo ari ibyo gusa, kuko ngo twishimira no mu makuba yacu. Ubu turimo guca mu bintu bikomeye cyane. Ushobora kuba hari n'ibikugoye wowe muri iki gihe, ushobora kuba urwaye cyangwa hari ibindi bikugoye, ariko ngo muri ayo makuba yawe ngo wishime. Niko ijambo ry'Imana ririmo kuvuga, twishimira amakuba yacu. Kubera iki? Ngo kuko muri ayo makuba tuzi yuko atuma tugira gute? Kwihangana. Kwihangana ni imbuto y'Umwuka Wera. Ngo nuko kwihangana, uko tugenda twihangana muri mu kigeragezo turimo gucamo, bigatuma tukinesha. Twakinesha bikarema ibyindi byiringiro. Nuvuga ngo ibyiringiro dufite muri Yesu Kristo bituma twihanganira ikigeragezo, noneho bigatuma noneho twongereza ibyiringiro nanone. Ngo kandi ibyo byiringiro ntabwo bipfa kwizana, bihagaze kubera ko twasobanukiwe urukundo rw'Imana ngo rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera. Ubu ni igihe cy'Umwuka Wera arimo gukora mu itorero ry'Imana, kugira ngo aduhishurire ubushake bw'Imana kandi adukomeze muri uru rugendo. Niho Paul yanabwiye mu Bafilipi, nari nabwiye ko naho mbasoma 4:5-7. Aravuga ngo ineza yanyu rero imenywe n'abantu bose, ngo kuko umwami ari bugufi. Umwami wacu ari bugufi kuza. Ntihakagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabye mubyingingiye, ngo ariko gushima. Amen. Ngo nyuma numara gukora ibyo byose, numara kubona gukora ibyo, amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Amen. Ya mahoro arongera aragarutse. Urumva? Avuze ngo ineza yanyu uko byagenda kose, nubwo warimo guca mu bigeragezo, nubwo, ariko ngo ineza yawe imenywe n'abantu bose, kuko umwami wacu ari hafi. Hari abantu benshi cyane bakeneye kugirirwa ineza kugira ngo bagarukire Imana. Hari abataramenya urwo rukundo rw'Imana, rwa rukundo rwasabye mu mitima yacu Umwuka Wera, rugaragara inyuma. Iyo rumaze kudusaga koko, rugaragara inyuma, rukavamo ineza. Ya neza Imana ishaka kugirira babandi bacitse intege, babandi b'imfubyi, babapfakazi. Ngo ineza yanyu imenywe na bose, n'abantu bose. Ntabwo ari abantu bake, ntabwo ari abo ushaka gusa, imenywe n'abantu bose. Ngo ntihakagire uwiganyira. Ntiwiganyire, kuko iyo wasobanukiwe urukundo rw'Imana, ubuzi yuko niba hari icyo udafite uyu munsi, ejo uzakibona, ugashimishwa n'ibyo ufite. Ngo icyo gihe nubikora gutyo, ngo icyo gihe amahoro y'Uwiteka azaganza mu mitima yawe, mu mutima wawe. Ngo kandi niba binahari ubisabire, niba bitabonetse byingingire, ariko ushima utiganyira. Imana yacu idufashe, Imana yacu dukomeze, kuko muri ibi ngibi ikintu cya mbere iyo tugarukira Imana tubona ni amahoro, ni umunezero mu Mwuka Wera.
nibwo bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ngo ni ugukiranuka. Gukiranuka ni ukuba twarakiriye Yesu mu mutima wacu, kuko ntabwo wowe wagenda nk'umukiranutsi neza. Umukiranutsi wacu ni Yesu. Yesu niwe gukiranuka kwacu. Twebwe turihata, tugira umwete wo kugenda mu gukiranuka kw'Imana, ariko Kristo niwe gukiranuka kwacu. Hanyuma tukagira iki? Amahoro, kuko nta rubanza ruturiho, ariko tukuzura umunezero. Nubwo byaba bikomeye cyane, ko tuba tuzi yuko turimo guca mu bibazo, ariko ibyo bibazo biratuzanira ibindi byiringiro. Imana yacu ikomeze itugirire neza. So izo rero ni zimwe mu nyungu zimwe, kuko hari izindi nyinshi ariko za ngombwa cyane. Iyi zimwe mu nyungu zituma iyo zerekana ko hari impamvu dufite inyungu twebwe kugarukira Imana. Nubwo Imana irimo kubidusaba, ariko ni twebwe dufite inyungu yo kuyigarukira kugira ngo tugendere mu bushake bwayo. Amen. Amen. Imana imuhe umugisha Pastor. Twabanje gusoma mu Baroma 5:1-5 ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Doko dutsindishirizwa no kwizera kuba twarizeye Yesu. Dufite intsinzi, twahawe kunesha, twahawe intsinzi muri byose. Ngo ariko ngo dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Niwe mwami w'amahoro. Aza mu buzima bwacu niwe yatuzaniye intsinzi, ariko adusigira n'amahoro yo mu mutima. Niwe Jehova Shalom. Muri isi ikintu cyose cya mbere ni umutekano mu mutima. Hari umutekano w'isi, hari uko twirinda, ariko imitima yacu yagize amahoro kubwo kumana, kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Niwe nkingi y'amahoro, niwe byose, kandi niwe wadutsindishirijwe no kwizera. Mu kwizera kwacu, nubwo twizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, tuzahora dutsinda ibigeragezo, tuzahora dutsinda ibibabaje, tuzahora dutsinda imitego y'umwanzi kubera kwizera. Hari ibiguteye ubwoba, hari ibyagujanjaguye, hari ibyo umuntu aguma yatekereza, ariko kwizera kurarema. Ukwizera gutuma wubaka ibintu utarabona kubifite. Ukwizera gutuma uhagarara mu byo utarageraho, kandi ubwo kwizera no kwizera umwami, ndetse ukizera no mu bibazo ufite ko wabibonye, kuko umwami utanga byose ari muri wowe. Waduhaye amahoro ava ku Mana, amahoro atarayisi, amahoro ataray'abantu, amahoro atarayibifatika, amahoro ataray'amafaranga, amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Iyo twuzuye mu mitima, niyo azamura ukwizera kwacu, tukiringira Imana muri byose, tukayizera, tukayiringira, ntagire ikintu na kimwe kiduhungabanya, kuko hari amahoro, hari Kristo tuba twarakiriye. Ngo wadushikirije ubuntu dushikamyeho kubwo kwizera. Haleluya. Ni Yesu wadushikirije ubwo buntu bwayo, ngo kugira ngo dushikamyeho kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Hari ibyiringiro kubaza Imana, hari ibyiringiro kuba afite ayo mahoro, hari gutsindishirizwa kubwo kwizera, ngo ndetse ngo twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Hari igihe tuzabona Imana amaso ku yandi kubwo kwizera Yesu. Ntabwo ari umuntu wari we wese, ariko nawe ayo mahirwe ushaka kuyagira, ushaka kubona uko kugira uko kwizera, ugatsindishirizwa, ndetse ukabona nayo mahoro. Ngo tuzishimire ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Ngo ariko si byo byonyine, ngo ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Ushaka kuba uri mu makuba, ushaka kuba uri mu byago. Dawidi yaravuga ngo Mana ngo turinde kumva amakuba cyangwa n'ibyago, ariko isi turimo dushaka kukubwira inshuti zacu bavandimwe, amakuba azahoraho, ariko ijambo ry'Imana hano riradusaba ngo twishimira no mu makuba. Ushaka kuba warapfushije, ushaka kuba uri mu byago, byose ijambo ry'Imana ngo byose nkwibifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ndagusaba kino gitondo cyangwa no mugoroba cyangwa iri joro, aho waba uri hose, wishimire muri ayo makuba, wishimire muri uwo muriro, wishimire muri ibyo bibazo, wishimire, kuko Imana yawe iri kumwe nawe. Niba ukiri muzima, ngo hari ibyiringiro yuko tuzabona ubwiza bw'Imana. Ikindi jambo ry'Imana ngo ibyo tubona hano, ngo nta nubwo ari igice cy'ibyo Imana itubikiye, ni bireze kuzabona ubwiza bw'Imana, kudasonza, yewe ndetse n'iyisi ntawe uzayisaziramo, ntawe uzayihoraho iteka ryose. Buri muntu wese afite iherezo, ariko muri aya makuba ukibaho, ntukiganyire, ntukitotombe, ntukababara, ntihakagire utwara umunezero wawe. Ngo mu makuba tuzahora twishimira no mu makuba. Iyo umuntu yishimira mu makuba, ntiwirwanira, ntujya gukora ibyaha,
ntiwirwariza, ntuhangayika kuko uzi uwo wizeye. Ndabasabira Imana muri iki gitondo ngo dukomeze, ngo kuko ngo muri ayo makuba ngo bizagutera kwihangana. Haleluya. Hari imbaraga, hari imbuto nshya, hari ugukura, hari ugutera intambwe, hari ukuzamuka, hari ukugira maturity iyo umuntu yihanganiye mu makuba. Imana ikongera imbaraga muri ibyo bibazo, ikongera kuguha ubuhamya kubera ko waciye muri ayo makuba. Emera uwo muriro uwucemwo, ntiwinube, ntiwitotombe. Shimira Imana. Ntabwo byoroshye kuba uri mu bibazo ukashimira Imana. Nka cya gihe cya Paulo na Sila bari bafunzwe ngo bararirimba, iminyururu irifungura. Tujya tubyumva cyangwa umuntu abigane, ariko iyo umuntu abitekereje biragoye. Kenshi iyo umuntu ari mu makuba umutima uracika intege, kenshi umuntu ari imfubyi, tukagera mu gihe cyo kwibuka umuntu aba ameze nabi. Hari n'abafata imiti, iyo umuntu ari mu bibazo uraganya, hari n'abafata imiti ya depression. Ariko Imana iratwingize ngo mu makuba tuyishimire, mu byago tuyishimire. Shaka kuba ari inkuru mbi wabonye, shaka kuba ari amashuri yakunaniye, shaka kuba ari bourse udafite, shaka kuba ari inkuru zinca mugongo z'uburwayi, nta na kimwe idashobora. Muri ubwo burwayi, muri iyo kanseri, muri uko kurwara impyiko, muri abari mu bitaro na hehe, shimira Imana. Twirinde kwinuba. Ni nk'ayo Imana yatubwiye iti murebe ubundi buryo, nubwo wabona ibikubayeho, nubwo wabirebesha amaso, ariko munshimire. Imana ibizi n'impamvu, ariko ireba uko witwaye muri ayo makuba, ireba uko witwaye muri ibyo byago, ireba uko witwaye muri icyo kibazo, ireba uko witwaye mu bibazo. Ntabwo byoroshye kuba uri mu bibazo hanyuma Imana ikagusaba ngo wishimire, ngo kubera ko ngo ayo makuba ngo atera kwihangana. Ukwihangana kudafite ibigeragezo ntikubaho, ukwihangana kudafite amakuba ntikubaho. Imana ireba ukwihangana ndetse ikanakuguhembera. So mwihangane ibibazo murimo, mwihangane umuriro murimo gucamwo, mwihangane bitotezwa urimwo, ngo kuko muri ayo makuba niho hazavamo kwihangana. Bivuga ngo muri ayo makuba niho hazavamo hatera intsinzi, kwa gutsindishirizwa. Ngo bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Ibyo byiringiro, uko kwiringira Uwiteka ntibizagukoza isoni, ntuzarangiza nabi. Uko umuntu yihangane nyuma atahana intsinzi, atahana victory, atahana igikombe, atahana imbaraga. Nta kintu kiza nko guca mu bibazo, abantu bakakugerageza, abakwiba bakakwiba, abakwirukanye ku kazi ugaceceka ukihangana, nyuma yaho hari intsinzi. Ngo bene ibyo byiringiro, bene uko kwihangana ntikuzagukoza isoni, ntukuzagutererana, ntibizarangiriraho, hari icyo Imana izakora. Amen. Ngo kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yanyu kubw'Umwuka Wera twahawe. Hari urukundo rw'Imana rukuzuye, hari imbaraga z'Imana zikuzuye zizakubashisha muri uko kwihangana. Ngo tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiye Kristo Yesu yapfiriye abanyabyaha. Turageza kuri 5 niho pastor yagejeje. Ngo hari urukundo, ngo ibyo nibyo byiringiro ntibikoze isoni. Ngo kuko urukundo rw'Imana rwasabye, hari urukundo rw'Imana rukuzuye, hari urukundo rw'Imana, hari imbaraga z'Imana zuzuye mu mutima wawe, hari agategeko, hari ubumana. Imana nikuzura, Imana niyizura muri wowe, nibi ihoraho iteka ryose. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo iby'Imana ikoze bihoraho iteka. Nikuzura muri wowe, niyuzura mu muryango wawe, niyuzura mu bana bawe. Ngo urwo rukundo rwayo ngo rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka wayo Wera. Uko Imana ari urukundo izakuzura, uko Imana ari Umwuka w'Imana uba muri wowe izagushoboza muri ayo makuba, ko nturi wenyine, hari ikikurimo, hari ikigushoboza. Ureke byuzure mu byawe byose, ureke Imana ikuyobore, ndetse ureke Imana ikurwanire. Reka turebe no mu Bafilipi 4, pastor twahoze tuhasoma naho aravuga ngo nuko rero bene data wo nkunda, gatambiza kuri 7 gatando kujya kuri ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Amen. Ngo umwami wacu ari bugufi. Gukora ibyiza cyangwa umuntu wishije ni byiza cyangwa mwibanga, ariko umuntu mwiza biba nk'ubuzima, biba ari nka kamere yawe, biba nka lifestyle, biba umugenzo w'ubupfura.
kugira ineza ukikomereza ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose, si ukwigaragaza, si ukwimenyekanisha, ariko biba byinshi ku buryo uba witwa umunyaneza, umugwaneza, nk'uko data nawe ari umugwaneza. Rwa rukundo iyo rutuzuye, kwa kwihanganira ibibazo, ngo ineza yacu imenywe n'abantu bose, dukora ineza, abo dufasha, imfubyi, abapfakazi, icyo dufite, ibyo dushoboye, ibyo twambara, ibyo turya, icyo nta muntu ubura icyo yakorera umuntu. Uwo muhuye hari ineza ikurimo, hari icyo ufite. Hari abantu umuntu ahora ushaka kuba avuga ati bahore bamfasha, ariko n'umukene n'uwo ari we wese hari uri munsi yawe. So ineza yawe imenywe n'abantu bose, kandi nawe ugira icyo ukorera Imana. Ngo nimukiganyire, ngo nimukagira icyo mwiganyira, ngo ahubwo ibyo mushaka byose bimenye. Suko udafite ibyo waririra, suko udafite ibyo waganya, ariko ijambo ry'Imana radusaba ngo nitukagire icyo twiganyira. Ntukarizwe, kuko kwitotomba no kurira bituma n'amasengesho yacu Imana itayumva, nta numwe bifite aho byagejeje. Ngo ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Suko utaganiriza umuntu, suko umuntu atagusengera, ariko ngo iyo utiganyiye, ngo ibyawe byose wibwira Imana. Kandi wibibwira umenye ko wabwiye umubyeyi, umenye ko wabwiye nyiri ibisubizo, umenye ko wabwiye wakuremye, umenye ko wabwiye ukuruhura, nawe wita uruhuka. Ngo ibyo mushaka byose ngo bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Hari ugusaba, iyo tumaze kubwira Imana twiringira ko imaze kumva, ntabwo dusubira mu icuro zose ngo duhore turondogora dusubira mu magambo. Ikindi tubyingingiye, twingingiye Imana muri icyo kintu. Ikindi dushima, ntabwo dushima ari uko twakiriye, ntabwo dushima ari uko tubonye ibintu, ariko dushimira Imana bitaraba, kuko ibihari, ibibona icyo kibazo, ibibona ayo makuba, ibibona ubwo bwoba bwaguteye, ibibona ubwo bushomeri n'ubukene ufite, ibibona iyo nzara ufite, ibibona iyo bibazo, ibibona izo ntege nke wagize. Ngo dusabe, twinginge, hanyuma dushime. Haleluya. Birakurikirana. Nidushima ari uko munabonye, ariko shima ntaragera no mu byo nasabiye. Niko kwa kwizera. N'Imana ibonye ko ushimiye ikintu kandi uri mu makuba, tuvuge bakaba bakwirukanye ku kazi, ariko ugasohoka muvuga uti Imana ndagushimiye ko ugiye kumpa akazi karutaka, ndagushimiye ko hari icyo unkinze, ndagushimiye ko niba nta bourse nabonye cyangwa nta voyage, hari icyo unkijije muri iyi ndege. Dukureho umusaruro cyangwa ibyiza muri ayo makuba, hanyuma bidutere gushima. Dusabe, twinginge, hanyuma dushimire Imana mu byo twasabiye, tuyiringira, hanyuma dukoresha no kwizera kwacu. Imana ibahe umugisha. Amen. Muri makeya icyo bavuze, first of all ugomba kwakira agakiza, then nyuma iyo umaze kwakira agakiza ugenda wegera Imana, ukumva ukanabona urukundo rw'Imana. Nyuma yo kubona urukundo rw'Imana, kubera ko uzaba ukunze mugenzi wawe nk'uko wikunda, hazagwa amahoro. Aya mahoro naza bitembe neza. Noneho nihagira icyo ushaka gusaba Imana, ugomba kugisaba mu rukundo, ariko nibidakunda uyitakire, ariko si uyinube cyangwa ngo witotombe cyangwa uvuge nabi, kubera ko Imana itakoze iki, itaguhaye icyo wasabye. Murakoze. Amen. Imana yacu yabwa icyubahiro. Abadukurikira nk'uko mwabibonye nyine ni Alpha Foundation Ministry, ikiganiro kiza buri cyumweru. Uyu munsi turimo kuvuga ku inyungu zo kugarukira Uwiteka. Hari Imana irimo guhamagara abantu bayo bose bayigarukire, ariko hakaba ari n'inyungu. Izo nyungu twagiye tuzivuga twese mu buryo burambuye. Hari amahoro y'Imana ugira, hari umunezero, ndetse hari no kugira ibyiringiro bizima. Ibyo byiringiro bigatuma ushobora no kugera ku masezerano yawe yose. Imana yacabwa icyubahiro. Turangiza rero, turasoma muri Petero, urwandiko rwa kabiri rwa Petero, igice cya mbere, kivuga ngo umurongo wa 2, ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe, mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu umwami wacu, kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha Imana.
tubiheshejwe no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana, mumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza. Imana yacu yabwa icyubahiro. Aka kanyuma ndangirijeho ndumva ariko kari kubanza hariya hejuru, kuko kajyanye n'insanganyamatsiko y'uyu munsi. Mumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe n'isi no kwifuza, ubuntu n'amahoro bw'Imana bigwire muri mwebwe. Niko ngiye nabivuga. Imana yacu yabwa icyubahiro. Hari icyo tugomba gukora kugira ngo dusohoye kugera muri bwa buntu bw'Imana n'amahoro yayo. Amen. Twaratsindishirizwe muri Yesu Kristo, ariko hari icyo ugomba gukora kugira ngo usohore kubona ibyo bintu. Hari ubuntu bw'Imana, ni ukwakira. Ntabwo ari gukora ibikorwa byinshi, ni ukwakira. Hari intambwe ugomba gukora ngo ubuntu n'amahoro bw'Imana bigwire muri mwe. Tubiheshwa nande no kumenya Imana. Ngo kumenya Imana nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Muri Yobu niko bivuga. Iyo tumenya Imana dusobanukirwa urukundo rwayo twaze tuvuga, none urwo rukundo rwayo rumaze gusaba mu mitima yacu, dusobanukirwa rwa buntu bwayo niki n'amahoro dukura mu Mana. Haleluya. Amahoro atagendera mu byo dufite, amahoro atatewe n'ibyo dutunze, oya, amahoro gusa ko twasobanukiwe urukundo rw'Imana. Kandi ngo nta kindi kibitera nuko tuba twasobanukiye kumenya Yesu Kristo umwami wacu. Ngo kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose byiza. Haleluya. Biza n'ubugingo no kubaha Imana, tubeshejwe no kumenya neza waduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Mbese numva ko byose bihagaze kuba twamenya no gusobanukirwa, kuba twahishurirwa urwo rukundo rw'Imana. Tubonera muri Yesu Kristo, bigatuma biduha iki? Imbaraga z'ubumana. Hano muri iyi si haba ibigeragezo, ariko Yesu yaravuze ngo ntimuzatige ko natsinze isi. Niba Yesu ari muri wowe, hari imbaraga z'ubumana ziri muri wowe. Pastor Vianney uko navuga ngo turutumana dutoya, dufite imbaraga z'Imana muri twebwe iyo turetse zigakora koko. Imana yacu yabwa icyubahiro. Izo mbaraga nizo zihindura ibintu. Izo mbaraga nizo hindura situation turimo. Izo mbaraga nizo zitsinda indwara yaba yaguteye ukahagarara ukavuga uti mu izina rya Yesu, wa ndwara we nta bushobozi ufite imbaraga z'Imana muri jewe. Ariko bamaze gusobanukirwa yuko ufite urukundo rw'Imana, ufite imbaraga z'Imana muri wowe. Ngo ibyo rero byatumye aduha, kubera ko twasobanukiye kumenya Imana, kubera ko twasobanukirwa urukundo rw'Imana, ko twasobanukiwe izo mbaraga z'ubumana zikorera muri twebwe, ngo byatumye Imana iduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi. Haleluya. Bikomeye cyane. Imana yacu yabwa icyubahiro. Urumva? By'igiciro cyinshi, bikomeye cyane, bwo kugira ngo bibatere gufatanya na none na kamere y'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Mu Daniel 11 yaravuga ngo mu minsi ya nyuma umwazi azaza ashyeshyenga abantu, ababeshya abari mu byizerwa bavemo. Ubu benshi bacitse intege, ngo ariko abazi Imana yabo bazakomera kandi bazakora iby'ubutwari. Imana yacu yabwa icyubahiro. Imana yacu iyo dusohoye gusobanukirwa imbaraga z'ubumana zikorera muri wowe, icyo gihe ufatanya na kamere y'Imana guhindura isi, guhindura umuryango wawe. Alpha Foundation ni ministry ya family. Buri muhamagaro wese ufite, buri family yose ifite umuhamagaro wayo hano kuri iyi si. Hari impamvu nawe na Pastor Vivian muri bahamano akavamo Ian n'abandi bashobora kuza. Imana yacu yabwa icyubahiro, ishyirwe hejuru. Hari impamvu, hari umuhamagaro, hari imbaraga z'ubumana zikorera mu bana bayo, mu bana bayo bahishuriwe urukundo rwayo, bagahishurirwa imbaraga zikorerwa muri bo. Ngo icyo gihe iyo bafatanije na kamere y'ubumana bahindura isi. Imana yacu yabwa icyubahiro. Yesu yabwiye intumwa ze ngo mujye musenga ngo ubwami bw'Imana buze hano ku isi. Turi hano nk'abambasaderi, turi hano duhagarariye Yesu mu cyimbo cya Kristo. Ariko iyo kugira ngo ushobore kugira ngo uzane impinduka, haba mu buzima bwawe, haba mu kazi kawe, haba mu muryango wawe, ugomba gusobanukirwa izo mbaraga z'ubumana zikorera muri wowe nk'umwana w'Imana. Garukira Uwiteka, hanyuma ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri wowe. Ntabwo ruvuga ngo bibe makeya, bigwire muri wowe. Iyo byagwiriye muri wowe, nawe bituba umuntu utanga amahoro. Aho ugeze hose haza amahoro, kuko haba hari imbaraga z'Imana zikorera muri wowe. Kandi Imana yacu ni Imana y'amahoro.
ariko ibyo ngo biza gute? Ari uko twamaze guhunga no gukira kononekara kw'iyi si. Iyi si ngubu yarononekaye cyane. Iyi si yarononekaye, niyo mpamvu ubona abantu babaye locked down. Ni ukubera ko abantu n'ubwenge bwabo atari ubwenge bw'Imana bashatse gukora ibintu bibi, noneho bituzanira izi garuka zose dufite z'amacovid n'ibindi byose n'ibyago n'indwara zose zibaho. Ni ibikorwa by'abana b'abantu. Ariko hari imbaraga z'ubumana zihari. Ntabwo twacitse intege, dufite ibyiringiro yuko tuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko hari icyo tugomba gukora mbere yaho. Imana yacu yabwa icyubahiro. Tugomba rero guhunga iryo rari ryo mu isi rizanwa no kwifuza ibidakwiriye, kwifuza kubaho budashimisha Imana. Ibyo tumaze kubihunga, ubuntu n'amahoro n'Imana bigwira muri twebwe. Ariko tukabiheswa n'iki? No kumenya Imana. Imana yacu yabwa icyubahiro. Reka nawe turi kumwe bagira icyo wongeraho. Ariko Imana yacu ndashaka kubwira ngo hari ikintu ugomba gukora cya mbere, ni uko ugomba kugaruka mu nzira y'Imana, kuko n'iki Imana yakuremeye ngo umuntu areme kubw'icyubahiro cy'Imana. Imana yashaka kugira ngo ugushyireho icyubahiro cyayo. Garukira Uwiteka, ngo nubwo waracumuye gute, Imana izakubabarira. Ngo niwemera ukumvira uzarya ibiryo byo mu gihugu. Ngo hari ibyo yaduteganirije bikomeye cyane by'igiciro cyinshi bigutegereje. Nibyo byiringiro bizima. Hanyuma hari amahoro, hari umunezero mu mwuka wera. Imana yacabwigire, ariko none hari n'ubugingo buhoraho tuzabana n'Imana. Niyo mpamvu tuzacika intege, ko tuzi yuko ngo abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi Siyoni, ngo utabasha kunyeganyega, ngo ahubwo uhora uhamye iteka ryose. So uko byagenda kose rero, haba covid itabaho, ngo ariko tuzakorera Imana, kuko twasobanukiye yuko hari imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe. Ariko cyane cyane ko dufatanyije na kamere y'Imana iba muri twebwe kubera Yesu Kristo. Icyo gihe dushobora gukora iby'ubutwari. Imana ibaho umugisha. Pastor Arangiza yavugaga mu kumvira Imana ko tuzarya ibiryo by'igihugu. Hari riri jambo nibutse muri Gutegeka kwa 2:28 rimwe kugeza 14, aravuga ngo nimunyumvira. Ibi byose twavuze muri uko kwizera, mu kugira amahoro, mu kugira Kristo, nukumvira ijwi ry'Imana. Ijambo ry'Imana aravuga ngo ninkomanga, ngo uyu munsi ufungure umutima wawe kugira ngo Imana isangire nawe. Ni umunsi wo guhitamo neza, ni umunsi wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Niba utarakira, harimo kumvira. Iyo twumviye ijambo ry'Imana turakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Hanyuma kuba umwami ni ukutegeka ubuzima bwawe, ni ukubuyobora. Hanyuma kuba umukiza ni ukugukiza uburwayi, ni ukugukiza ibyago, ni ukugukiza intambara zose. So byose hamwe bifatanyirize mu kumvira. Ijambo ry'Imana ngo nimwumvira, Imana izabana nawe. Imana izuzuza ibigega bya muri iyo verse Gutegeka kwa 2:28. Imana izaha umugisha imbuto zo mu nda yawe. Byose hamwe biri mu kumvira, mu kwihangana, mu kutirwariza, mu kudashwana cyangwa kurakara muri ayo makuba urimo, kugira ngo ukomeze ubyihanganire. Harimo kumvira no kumvira ijambo Imana iguhaye uyu munsi. Turizi umutima wawe, turizi Imana, ushaka Imana, Imana ikuzuremwo ayo mahoro yayo, akuzuremwo imbaraga zayo. Noneho no muri ibyo bibazo, no muri iyo tanuri, Imana izabigukiza. Ariko naho uyumviremwo, uyiramiremo, unayishimire muri ibyo urimo uracamo. Ariko twibuke kumvira Imana, twibuke kuyigarukira, twibuke gucyaza inzira zacu, twibuke kubagarira urubyaro rwawe. Abo wabyaye n'abagukomokaho bazabeshwaho nuko urimo urakiranuka uyu munsi. Amen. Niba uri umubyeyi, niba uri umupapa, wibuke abo wabyaye. Isi cyangwa abantu benshi umuntu azi, umuntu agira imitungo aho abana, umuntu agira ibyo abakorera, ariko nta kintu cyiza nk'indangagaciro zawe. Ibyo ukora rwihishwa, uko wubaha Imana, uko wihererana n'Imana, uko wumvira Imana, bizatunga abana bawe aho utazaburi, bizatunga urubyaro rwawe aho utazaburi. Imana yakomeje ibana na Isaka mu bihe binini Aburahamu atakiriho, ibana na Salomo yubaka urusengero kubwo kumvira kwa Dawidi. Bivuga ngo ibyo wumviye Imana uyu munsi, Imana izabyubakaho nka fondasiyo, ifasha urubyaro rwawe, ifasha abana bawe, ifasha abuzukuru bawe, ndetse n'igihe utazaba uri mu isi nyuma y'imyaka 1000 n'ibihumbi. Imana izavuga uti Imana y'uyu mumama
n'abana bavuge bati imana y'uyu mupapa, bivuga ngo muri ibyo byose twavuze iyo isoko cyangwa umuryango, umvira Imana, ca bugufi imbere y'Imana, shimira Imana muri byose. Data niwe buzima bwawe, niwe byose, niwe uzakubakira, niwe uzahembura iyo company cyangwa entreprise, niwe uzaguha amahoro, niwe harimo byiringiro. Mbega kumvira Imana no kuyingira 100% mu bibazo, mu bibi, no kwiherera, no kuyiha, no gutegura ibyawe n'abawe, no guteganya ubusaziro bwawe, cyangwa ni nko kuvuga ni nk'ubwishingizi bw'uyu munsi n'ubw'ejo n'ubuzaza. Mumva ukuntu ari ibintu bikomeye. Cyaje nkunda kubwira abantu tuganira, umuntu yananiwe cyangwa yacitse intege, cyangwa abamama dusengana, nti wibuke urubyaro rwawe, icyo uhangayikiyemo mu rugo, uko uvunitse, uko umutwara wagufata nabi, uko ubuza amahoro, decision yose wafata uvuga ngo nanjye ndaza gushaka hanze nk'uko uyu agiye hanze, ejo ufite abakobwa nabo bazabakorera ibyo wowe urimo urashakisha. So nk'ababyeyi, nk'abamama, mwumvire Imana, mwihangane, mukomere mu makuba, shimira Imana. Ikindi musabe, mwinginge, hanyuma mushime, ngo noneho ngo ayo makuba ngo azagutera kwihangana. Ijambo ry'Imana ratubwira kwihangana, ariko hazagutera intsinzi. Ejo bundi abo bana bazaba intwari. Kenshi imiryango y'ababyeyi bananiwe, batsinzwe, cyangwa bacitse intege, cyangwa bitwara ukuntu imbere y'umwana, icyo wavuga cyose hari icyo utihambiriyeho cyangwa ngo wihangane, hari ingaruka byishura ejo bundi. Imana ishobora kutubabarira, ariko gutsindwa biba byabaye. Iratubabarira, ishobora kurenzaho. So twihangane, kwihangana no kwihambira. Ababyeyi bacu barihanganye, abantu bandi, ariko twumvire Imana. Imana izuzuza ibigega, Imana izakurinda uburwayi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana izagendana nawe mu majya no mu maza, Imana izakuyobora. Muze gusoma kuri 1-14. Nimwumvira Uwiteka, ngo ndetse kwizaha n'umugisha imbuto zo mu nda, imbuto zo mu nda n'abana bawe, n'abuzukuru, ndetse kugeza kubagukurikirana paka ngo igiseko cya 7, ndetse izaha n'umugisha naho ukomoka. Umuntu w'Imana n'umugukora mu rugo rwawe aba ari umunyamugisha, n'uguhesheje umugisha n'uwo mukorana, naho ukomoka, naho wavutse. Mumve, so dufite ibisubizo, dufite imbaraga zo kugendana n'Imana, dufite mwinyungu kumvira Imana no mu kwihanganira ibyo byagwa makuba. Ni inyungu yanjye, ni inyungu yawe, ni inyungu y'abana bawe, ni inyungu y'abuzukuru, ni inyungu y'abazukuruza. Tindana n'Imana kugira ngo uhagarare mu cyuho. Umvira Imana kugira ngo kandi irememwe ibyiringiro, iremwemo agatege. Ushaka gucika intege ukibaza ngo abana ntibabibona, ntibabyumva. Barabibona. Bwiza Imana ukuri kugira ngo Imana ikomeze iguha imbaraga ngo mu kwizera kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Niwe Mwami w'amahoro, niwe Mwami w'ibyiringiro, niwe udushoboza, niwe uduha imbaraga zo gukora no gushaka. Le vouloir de pouvoir, imbaraga zo gushaka no gukora. Amen. Niwe ubiducengezamo. Ndananiwe, ndarushe, nkomeza nshoboza, niwe ukubera inshuti, niwe ukwigisha. Tindana n'Imana, umva ijwi ry'Imana mu bihe nk'ibi bikomeye bitoroshe. Ikibazo si ibibazo umuntu aza kubwira cyangwa ngo musengere. Ikibazo umutima we. Giye umuntu afite ikibazo icyo ari cyo cyose azimana, mitamona ko nta kibazo gihari, kuko data niwe bisubizo. Amen. Umuntu ashaka kuzakurira, umuntu ashaka kuzameze. Hari n'igihe wumva ko abakozi Imana batimbye, cyangwa umuntu nturirane nawe, kurirana nawe si cyo kibazo, ariko hari wakuremye, hari ukuzi, hari n'ugufitiye ijambo rya nyuma, hari ugukomeza. Mwiringire ikintu cyose cyiza, nta cyaha ugifitemo, nta ngaruka, ntabwo ari wowe wagiteye. Shimira Imana, tuza, ihangane, rimiremwe ibyiringiro, hanyuma umvira Imana ikikubwiye cyose muri ibi. Nicyo gihe cyo gusabana nayo, nicyo gihe cyo gutindana nayo, nicyo gihe cyo kuyumva, nicyo gihe cyo kwiringira, nicyo gihe cyo kwatura ibintu byiza muri abo bana, muri iyo business, nicyo gihe cyo kubona ngo bitarana kugeraho ureme ibintu byawe mu kwizera ko wabigezeyo, kandi ubishimira Imana. Duhindura isengesho dushimira Imana ibyo twayisabye byose, duhindura isengesho duhagarara mu byacu tutarabigeraho, kuko niko gukomera. Noneho Imana izabitugezaho tubaye mu mahoro. Abantu bamaze kugera muri urwo rwego, abafite ikibazo isi yose ibona, ariko we akomeza abandi.
bamusura yarwaye cyangwa yapfushije, wagakomeza abandi. Kubera iki? Yabayeho mu byiringiro bitabonwa na bose, kubera ya mahoro na Kristo yakiriye muri we. Ndabifuriza ibyo byiringiro n'amahoro no kwizera umwami no kumvira data. Muri make Imana ibaho umugisha. Amen. Amen. Turangiza mbafitiye ikibazo, ni gute muri iyi titre cyangwa title yo kugarukira Imana cyangwa y'uno munsi wayihuza n'iki gihe turimo? Kuyihuza n'igihe turimo, kubona ko ari igihe gikomeye kitoroshye. Ni ukuvuga ngo muri iki gihe aho ubona ibintu byinshi bitagenda neza, aho ubona ubukungu butagenda neza, ubona hari ibibazo byinshi ku isi, hari abantu benshi bacitse intege. Iri jambo rero ririmo kuza risubizamo abantu intege, abasore, inkumi, abihebye, ibibazo ngo ese bizagenda gute, ndetse n'ibihugu n'abayobozi b'ibihugu akenshi babona ko bizarangira gute. Imana yacu yabwa icyubahiro kuko iba ifite ijambo iteka muri situation ducamo. Yavuga rero niduhindukirire Uwiteka, kuko mu guhindukirira Uwiteka harimo amahoro, muri ayo mahoro harimo ibyiringiro bizima. Amen. Amen. Nitwe gucika intege kubera ibyo tubona, kuko hari imbaraga z'ubumana zikorerwa muri twebwe. So niyo yari insanganyamatsiko y'uyu munsi, tugarukire Uwiteka kuko ni inyungu yacu, nkuko Pastor Viviane yabivugaga. Ni inyungu yacu. Izo nyungu rero nizo twagiye tuganiraho ahangaha, ziri mu bintu byinshi twagiye tuvuga birebire kandi byasobanutse neza. Sinzi niba ubyumvise neza, ariko ni ukuvuga ngo komeza utumbire Uwiteka aho gucika intege. Wowe wari waracitse intege, garukira Uwiteka, urebe, uhindukire, wisuzume, urebe ko niba uhagaze neza, kuko yavuze ngo nimwemera mukumvira, nubwo murimo guca mu bihe bikomeye cyane, nubwo muri ya makuba yanyu hari ibintu bigoye cyane, nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu. Hari ibyiza bidutegereje imbere. So kandi muri aya makuba habamo kwihangana. Muri uko kwihangana bituma tunesha ibigeragezo turimo guca mu byari byose. Ibyo bigeragezo bikatwongera ibindi byiringiro, ari byo ubuntu n'amahoro n'Imana n'imbaraga z'ubumana zikorerwa muri twebwe. Ariko ikintu cya mbere, tubanze ngo duhunge ryarari riri mu isi. Tubanze duhunge ibintu byatuma bitujyana kure y'Imana. Amen. Amen. Turimo kurangiza rero, numva ko agira icyo avugaho. Sawa. Cyo navugiraho ibisubizo by'isi dufite nuko twaca bugufi tukagarukira Imana, tukihana, tugasaba Imana imbabazi. Hari ibyo abatubanjirije bakoze, abasogokuruza byo kubandwa, hari ibyo tutazi, hari ibyo tuzira tutazi. Hari igihe njya ndeba YouTube, hari abana bacu benshi akubwira ati sinzarongora, genda uva ndi umukobwa. Ni byinshi, si ngombwa kubacira imanza cyangwa iki, ariko hari ikintu cyihishe ku ruhande. Hari ukuntu twagarukira Imana nk'abantu b'Imana, tukihanira abacu, tukaborogera Imana, tukayera Imana. Hari impfu zitungurana nyinshi, gupfa si bibi, n'abantu b'Imana umuntu wese agira igihe cye, ariko gukenyuka, ibyago, intimba, kudakundana, gusenga Imana ariko biri hejuru, kudakunda umurimo w'Imana, kutaba abanyakuri, kwirwanirira, icyaha cyakwiriye ahantu hose, mu nzu y'Imana, mu bantu b'Imana, mu miryango. Imana ishakira ahantu ikorera ikahabura. Ni jyewe nawe twagarukira Imana. Sundi si gutunga agatoki gusa ngo abatarakizwa, n'abari mu nzu y'Imana, n'abantu b'Imana, n'ubwoko bw'Imana. Niduca bugufi tukagarukira Imana, tugashaka mu nyonga zayo, izatubabarira ibyaha byacu byose, idukirize n'igihugu, ikiz'Abanyarwanda, idutabarire n'umuryango. Ikindi twe n'inzu yacu tuzakorera Imana. Amen. So nitugarukira Imana, ibindi byose izabikora. Imana ibaho umugisha. Okay. Amen. Amen. Turarangije, turimo kurangiza, ariko nagira ngo noneho mbaturebe umugisha w'Imana, ariko mbasabira kugira ngo Imana nabakomeze, idukomeze twese, kuko dukeneye imbaraga z'Imana muri ibi turimo gucamo bitoroshye. Itorero ririmo gucamo bitoroshye, ibihugu byose, mbese nta handi hari igisubizo atari kuri Yesu. Ariko muri Zaburi 119 ndangiza aravuga ngo hahirwa abagenda batunganye, bakagendera mu mategeko y'Uwiteka, no kuvuga bakagendera mu ijambo ry'Imana. Ngo hahirwa bitondera ibyo yahamije, no kuvuga ibyo byose tuvuga n'iby'Imana yahamije. Ngo bakamushakisha umutima wose.
reka twongere twisuzume koko turebe koko turimo gushakisha Imana umutima wacu wose. Wowe urahirwa rero ukora ibyo bintu, wowe urahirwa wahisemo inzira nziza, ariko nawe utarahitamo, uyu ni umwanya wawe wo kugira ngo ufate icyemezo cyo kugendana n'Imana. Abagenda batunganye, ushobora kuba hari ahantu wacitse intege, hari ahantu utakoraga neza Imana, ariko ukaba ushaka kugarukira Imana. Reka ngufashe gusubiramo iri sengesho. Wowe ushobora kuba wari utaranagarukira n'Imana, wigenderaga mu nzira zawe zikwiriye, utarahunga ryarari ry'isi. Fata iki cyemezo uyu munsi, wahamagare Yesu yinjire mu mutima wawe. Niwe wenyine wagusoboza muri uru rugendo. Ko kenshi ngo raporo yavuze ngo nshaka gukora icyiza ariko ikibi kikantanga imbere, kuko umubiri iteka uhora urwanya umwuka. Ariko Yesu afite imbaraga, yatsinze urupfu, yatsinze icyaha, arashoboye kandi aragusoboza. Niba rero ushaka kwakira agakiza uyu munsi, ndagira ngo usubiremo iri sengesho. Kwakira agakiza no kuvuga ngo wabyemeye mu mutima wawe ko Yesu yagupfiriye ku musaraba kubera ibyaha byawe, hanyuma noneho ukamwakira kugira ngo akuyobore. Wabyemeye n'umutima wawe no ukabyatura n'akanwa kawe, kuko ugomba kubigaragaza. Ni wowe n'Imana yawe, ushobora kuba uri wenyine ahantu ntacyo bitwaye, ariko Imana irakumva. Subiramo iri sengesho rero, uvuge ngo Mana Data, Mana Data, Mana igira neza, Mana y'urukundo, ndagushimiye ko wankunze ntaranakumenya. None muri uyu munsi fasha icyemezo cyo kukugarukira. Nyakira mu bwami bwawe, unyobore mu nzira zawe, umbabarire ibyaha byanjye byose. Nemeye ko wamfiriye ku musaraba kubera ibyaha byanjye. Mana urakoze ku izina ryanjye rivuye mu gitabo cy'urupfu rikandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Mana, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana yacu icyubahiro. Wowe usenze iri sengesho, ndashaka kubwira yuko ubwero uyu munsi wawe Imana w'Imana, ariko ikindi gikomeye cyane nuko mu ijuru hari umunsi mukuru. Hari umunsi mukuru ukomeye cyane, kubera yuko hari umuntu uhindukiriye Uwiteka, umuntu wagendaga mu nzira zitari zo, ariko akaba agarutse mu nzira ikwiriye y'Imana. Imana yacu yabwa icyubahiro kuri ibyo byose. Wowe wakiriye agakiza ukaba ukeneye ubufasha, ujye ureba nimero yacu duhamagare, turagufasha. Dushobora kuba twagufasha kugira ngo ukomeze mu nzira y'Imana, ndetse na email yo wabona yose ushobora kuba wadukontakta, byose ujye udukontakta utubwire kumeze. Ndetse hano wambwiye ko abashaka no gutanga n'ubuhamya. Niba abashaka gutanga ubuhamya, tuzashaka uburyo bujya buca no kuri iyi nuza bugaragare n'abandi benshi babumenye. Uwaba warafashwe n'iki kiganiro, umva wese ashobora kuba igihe cyo yavuga nawe yatubwira. Ariko wowe wari waracitse intege, komera. Reka imbaraga z'Imana zongere zikuzuremo. Wibuke ko hari imbaraga z'Imana zikorera muri wowe, zishobora gutsinda iyo ndwara, zishobora gutsinda icyo cyorezo, zishobora gutsinda ibyo bibazo wari urimo, kuko Yesu yaratsinze. Niba yaratsinze rero natwe tuzatsinda. Imana ikomeze ibagirire neza. Reka rero turangiza noneho tubifuriza icyumweru cyiza, icyumweru kigiye gutangira kindi. Muzahahe muronke, Uwiteka azagendane namwe, ndetse igikundiro cye kizabe kuri mwebwe no mu byanyu byose. Ku ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana izaha umugisha ibikorwa by'ibiganza byanyu. Haguruka ukore, kuko Imana hari ikigomba gukora. Irashaka kugira ngo ubone intambwe yawe ya mbere, hanyuma ihite ishyiraho intambwe zawe zose zari zisigaye, ikwinjiza mu masezerano yayo, ikwinjiza mu migisha yose yakugeneye. Imana ibagirire neza kandi ibaho umugisha. Byose tubifurije uyu munsi twese hamwe, kandi tubifurije amahoro y'Imana, ubuntu bw'Imana bubane namwe. Reka nsabe Pastor Vivian arangiza asenga, hanyuma tuzongera kubonana mu cyumweru gitaha. Amen. Niba hari abarwayi ufata aho ubabaye, ijambo ry'Imana rivuga ngo kubw'imishishago ya Kristo twakize uburwayi bwose. Numvise umwuka w'Imana anyobora. Niba hari n'abana bakiri bato, ushaka kuba waratwaye induru umwana muri ibi bihe bya Covid, abana batiga cyangwa bari muri secondaire, iyo nda ntuzayivanemo. Ugiye kubasengera kandi uzakomeze wige. Imana izabana nawe. Tugiye gusabira urunganwe rw'abana b'abakobwa batabwa muri ibi bihe, cyangwa bashukishwa n'abapapa bakuze. Tukaba tuboneyeho kugira inama abantu bakuze bafata abana bato babyaye, murekeraho kandi mugarukira Imana. Ariko numvise mu mutima wanjye hari agahinda k'abana benshi barimo gutabwa muri ibi bihe kubera amashuri yarahagaze, abandi bari mu buryo bw'ubukene budasanzwe, abandi ntibakibona umwanya wo guterana
ubuzima bwe bwari amashuri no mu rusengero, ubu ntabwo bikihari, cyangwa ukaba waragize ibyago. Nshaka nkubwire ko umwana wese ava mu kumana, ikindi ni imbuto y'Imana. Uwo mwana ntuzamute, ntuzayivanemwo, ukomere. Tugiye kubasengera, Imana izatunga abo bana, ibakuze, bayikorere, namwe muzagera kuri. Ndumva hari icyo Imana iri bukore. N'abarwayi mukora hariho hose urwaye, nzi ko Imana izagukiza. Reka dusenge. Mwami, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye kubw'ijambo ryawe, tugushimiye ko Mwuka wawe yaganjije, yategetse, tukweretse ubwoko bwawe, tukweretse abarwayi. Waravuze ngo muzarambika ikiganza abarwayi bakire. Iyo mibiri yabo ni ubuturo bwawe, ni temple yawe Mana. Komeza uturemwo, komeza ubahe imitsi misha, misokoro misha, amaraso masha, amagufa masha. Turasabira ibitangaza abari muri CHK Faisal, abari Kanombe, abari Kibagabaga, abari Masaka. Amaraso yawe, imbaraga zawe zibakize, bakire mu izina ryawe. Imbaraga zo kubohora, ubohora ababoshwe na karande n'imyuka yo mu miryango n'abarozi n'abapfumu, imyuka yo mu mazi y'abacwezi, iburizwemo mu izina ryawe. Wongera imbaraga abananiwe, wongera imbaraga bateshutse, ukomeze imiryango yari igiye gusenyuka. Ongera ukotesha amaraso yawe n'ingabo zawe, ubwoko bwawe, abana bawe, urubyiruko rwacu Mwami. Tukweretse abana b'abakobwa Mwami, kuva kuri 14 kugeza 18, abana badafite ubushobozi, ubirere ku baganzu, bategeke Amana bihebye, ubaganzu, ubane nabo. Abatabonye uko biga muri ibi bihe batigana online, ubarindira ari ubeze, ubatunganye, ndetse n'ababiguwemo bababarire. Urera abo bana bari mu nda yabo, baho ubushobozi, ubaha akazi, ubahe kwiyakira, ubahe kuzabarera. Turanga imyuka yose yavortema mu izina rya Yesu, imyuka yose yo kwica abana bakiri mu nda, kuko ntabwo bishigikiye. Uzabarerere, uzabakomeze, uzabashoboze, kandi ukomeze urinde urubyiruko rwacu muri ibi bihe. Urinde abana bose, urinde abari mu buyobyabwenge, urinde abari muri homosexuality, ubabohore. Urabakunda, turabakweretse, tubatukije amaraso yawe, ndetse ubahe na societe Mwami, tubakire, tubakunde, ubiyegereze, ubafashe. N'abari mu barezi bien, ubabohore, ubagirire neza, ubashoboze, kugira ngo urubyiruko rwacu rukure ruteza imbere umuryango. Tweretse igihugu cyacu cyuzuzeho amahoro, tweretse perezida wacu mugirire neza, n'abayobozi, abakozi bose Mana, umunsi w'ejo uzabane nabo, imbaraga zawe zizabane nabo. Tweretse itorero nk'umubiri wa Kristo, tubisabiye ubumwe, urukundo, ububyutse. Abasubiye inyuma bose tubagaruye mu nzira zawe, abakozi bawe tubasabiye ubumwe n'urukundo. Turamagana imbaraga zose zo guhora zisubiza hasi itorero mu izina ryawe. Ukomeze Mwami, ubu urufatiro rw'itorero, ubu urufatiro rw'abakozi bawe. Ukomeze abakozi bawe, abasubiye inyuma tugushimiye ko bagarutse, abaguye urabagaruye, ndetse n'abatarakumenya benshi. Data, ubwami bwawe bukwire hose no mu isi yose. Icyubahiro cyose kikugarukire. Tugushimiye abukijije, tugushimiye abubohoye, tugushimiye umuntu wese ufite icyifuzo umugiriye neza, tugushimiye imiryango ubohoye, tugushimiye abapapa benshi, abasaza, abakecuru, wongeye imbaraga kugira ngo biravuga ngo abakwizeye bazahorana umutaraga n'itoto. Tugushimiye icyubahiro cyacu bahoraho, tugushimiye star yawe, inyota yawe izahora yaka mu bakwizeye Mana, uko ubashizeho ikidodo, ikiranganyigo kidasanzwe, kandi ntibazigerwa baterwa, ntibazigerwa bateshuka, ndetse ntibazigera banatsindwa. Ibyiringiro byawe bihore mu mitima yabo, n'amahoro yawe muri iki gihe ugaragaze Mana abakwizeye. Muri iki gihe ubane n'ubwoko bwawe, muri iki gihe Data ukomeze ushoboze amaboko yacitse intege. Tugushimiye muri byose kubw'imbaraga zawe z'Umwuka Wera zigenda zikora muri ibi bihe, n'ubuhamya mushuti, mu bavandimwe, mu bo dukunda, mu izina ryawe dusenze, amen. Amen.